Ese wari uzi ko Imana ishobora kuba yahindura ubuzima bwawe usenze isengesho? Ukwezi kumwe guciyeho nibwo napostinze ivideo y'isengesho ryuzuye amavuta riterwa imbaraga n'umwuka wera ndetse mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nkunda kubahereza kuri YouTube channel yanjye, ni ibintu ngomba kujya mbahereza buri munsi, kandi ndizera ko abo twasenganye batangiye kubona ubwiza bw'Imana. Ubuhamya bwabo bwagiye bubihamya bwinshi kuri video yacu, kubera ko Imana ni inyabuntu, ni inyembabazi. Ubuhamya bwanyu nagiye mbubona, video yacu yagiye boosting irebwa n'abantu benshi, ni hafi kugera mu ijana irebwa. Ndetse ikindi, komantari zisaga 2000 zose narazibonye. Hari zimwe ntarareba neza, ariko hari izo nagiye mbona mu buntu ubuhamya bwanyu. Mbona hari n'impamvu abantu benshi mwakomeje mwireba, ndetse uburyo mwarebye rya sengesho, bamwe bakagaruka bagashyiraho n'ibitekerezo byabo, hari ibyo basabaga Imana, kandi ndizera ko hari ibyakunze, hari abajya bagaruka bagatanga ubuhamya. Ibyo byose ni byagiye mu buzima bwabo. Kandi kindi, iri sengesho rya saa cyenda rigira imbaraga kugira ngo tubashe kuba twasenya imigambi y'umwana Satani, iby'umwana Satani ari gusa nk'ari gupanga kwangiza ubuzima bwacu. Byose bipanga muri ariya masaha. Biba byiza rero kuba witeguye kugira ngo urusheho kubavanaho imigambi y'umwana Satani, nk'uko na Kristo kiragiye ajya gakanguka akajya gusenga mu cerera butaracya Imana akayiragiza ibyo ari bukuru uyu munsi. Nawe niyo mpamvu ugomba kwiragiza ukabishyira mu biganza byawe. Rero mbere na mbere ndagira ngo twinjire muri risengesho ryacu, ariko nkubwire ndetse hari n'ubuhamya bw'ubwo nabomye. Hari umuvandimwe narebye muri komantari, muri zo komantari 2000, harimo umuvandimwe nagiye mbona nkabona uwo bita wa Kadi Honore 3-9-6-7 yaje kubakora indirimbo, aragira ati amen, areba indirimbo nkoze muri risengesho, ujye wumva uyiririmbe bizagufasha. Urayisanga kuri channel yanjye yitwa Wakadi Honore. Numara kuyumva ikakunyura, umera ike menya umubare w'abashaka kunkomeza kuziba. Uyu rero ni umuvandimwe ntago muzi, ariko yaje gukora indirimbo muri risengesho, naye nabahaye akora ibitero birimo mwamusura. Ubwo ngubwo mwaza no kora muri komantari mukaza gusura iyi channel ye yabakoreye indirimbo muri risengesho naye nabahaye. Ndetse ari n'ubuhamya bwa benshi nagiye mbona ba Ramadhan bashakaga amapirimi basengera. Ndizera ko bamwe mwagiye muzibona, bimwe mwagiye mubibona uko mwagiye musenga dusenganira isengesho. N'uyu munsi ndi kukubwira rero turibuze gusengera isengesho hamwe icyarimwe. Hari ubuhamya bwa benshi nagiye mbona, kandi nawe ndagusabye uze gushyiramo ubuhamya bwawe kugira ngo bize kugenda neza muri komantari. Uze kugenda ushyiramo ubuhamya bwawe kuko iri sengesho rirafasha cyane, kandi ribasha gukuraho ya mitego y'umwana Satani. Ndagira ngo rero nimukajye mubisuzugura, kuko ibi ni bimwe mu bintu bifasha cyane cyane, kubera ko Yesu Kristo adusaba kugira ngo duhore twiteguye, duhore dushyize hamwe. Rero uyu munsi niba ufite akanya ukaba ufite umwanya, ndagira ngo mbere na mbere witegure dutangira n'isengesho. Ngiye kubahuriza hamwe ndetse tukaza kurisengera hamwe, kandi n'ubuhamya bw'abantu benshi mwaza kunyiyungaho. Ubwo rero tujye kujya mu rindi sengesho ribubashe kuba ryahindura ubuzima bwawe. Wasenga saa cyenda, saa 11 ubyutse. Aya ni ayandi mahirwe tuba twongeye kuba twabona yo kugira ngo twongere kuba twabona imbaraga z'Imana mu buzima bwacu, mu buzima bwawe uri kunkurikira. Kandi kindi gushishikariza kugira ngo uzajye ukanguka saa cyenda wiyambike isengesho, ari ryo wambara uryambare nk'inga bigukingira. Kandi ikindi uzajya ukoresha kiriya gihe uyisabamo uburinzi buva ku Mana, ubasha kurindisha umuryango wawe Imana ukoresheje isengesho. Ikindi ukabasha kurinda abantu ukunda, intekerezo zawe, ikindi inzozi zawe, kubera ko ukazishyira munsi yo kuba ziri munsi y'amababa y'Uwiteka Imana, akaba ariyo ibasha kuba yaziyobora. Iri sengesho rya saa cyenda, buriya rya sengesho ni umunara, kiriya gihe ubusenzi ni igihe ufashe umunara w'Uwiteka, rikaba ingabo ibasha kuba yabasha kuturinda bya bitero by'umwana Satani. Kandi ikindi nicyo gihe tuba tubonye cyo kwinginga, tukabasha kuba twasaba Imana ko ibintu bitangira gukunda mu buzima bwacu, dutangira kugira icyo bita breakthroughs, tukabasha kugira ibintu dutangira guhirwa mu buzima bwacu.
tukabasha ndetse kugira ngo tube n'ubuzima bujyanye n'inigo cyangwa se n'umugambi Imana idufiteho. Ari amasaha ya saa cyenda rero ntabwo aricyo gihe cyo kuba ni gihe ibitotsi biba biryoshye muri kera gihe, ariko nicyo gihe nanone nakubwira ngo mu gihe ukangutse hari n'abakangurwa n'Uwiteka ndetse n'ukajya ubinegirisha, nicyo gihe kugira ngo ufate ya mitwaro yawe bya bindi byari bikuremereye ubizane ku birenge bya Yesu Kristo, biture Yesu Kristo. Kera gihe ni gihe cyo kuba watanga wafata bya bintu byari bikuremereye, ibyari biguhangayikishije, worries zawe, fears zawe, ubwoba bwawe bwose, ikindi ugafata anxieties zawe zose, ibyari biguteye impungenge, ndetse byose ukabishyira muri Yesu Kristo ukabimuhereza. Ndetse kubera ko wize ko Imana niyitanga kandi nibasha kutwitaho kuruta ibyo abandi bantu babasha kudukorera, kiragiye rero ni nacyo gihe ugomba kuba wafata kugira ngo uzamure amashimwe ushimira Imana, kandi kindi ushakisha ubutabera butangwa n'Imana mu buzima bwacu, kubera ko Imana niyitanga ubutabera. Wibuke nk'uko Zaburi ya 55 ibitubwira neza mu ijambo ry'Uwiteka. Zaburi ya 55 hatubwira neza, ni Zaburi ya 55 yisomye umurongo waho wa 22. Ahangaha ureba neza ukuntu ijambo ry'Imana ritubwira neza kandi tuba tugomba gukurikiza. Haratubwira ati akanwa ke k'Uwiteka niko katubwira, kagira ati Zaburi ya 55:23 aratubwira ati ikoroza Uwiteka umutwaro wawe nawe azakuramira, ntabwo azakundira umukiranutsi kunyeganyezwa. Ikoreza Uwiteka umutwaro wawe nawe azakuramira, ntabwo azakundira umukiranutsi kunyeganyezwa. Rero ubwo azadukomeza akabana natwe, nk'uko iraza buri bitubwira, ntabwo natwe tugomba kuba twagomba kwemera umwana satani kugira ngo akore mu buzima bwacu. Niyo mpamvu tugomba gufata isaha tukikoreza umutwaro wacu Uwiteka, tukikoreza umutwaro wacu Imana, kubera ko ni igihe cy'imbaraga, ni nacyo gihe tubasha kuba twasaba Imana kidushyigikira, kandi ikindi nk'uko ibidusezeranya tukaba twagira ibintu bibasha guca mu buzima bwacu, bibasha gucamo bya bintu byiza twari dutegereje, inzozi zacu twari dufite mu buzima bwacu bigatangira gukunda kuri abo bose bizera Imana. Kirage rero nicyo kugira ngo twemerere Imana itangire kuza mu buzima bwacu, itangire ikore, kandi kindi nicyo gihe kugira ngo natwe twikomeze n'Imana tubashe kuba twagumana nayo. Isengesho rya saa cyenda ni isengesho ugomba kujya usenga rihoraho, rigomba guhoraho, rihoraho rya buri munsi, kandi ukarisengana muri kwa kwizera kudashidikanya, kandi uzi neza yuko isengesho ryawe muri ariya masaha ntabwo ari ingabo gusa, ntabwo ari yanga bikurinda gusa, ahubwo ni urufunguzo rubasha kuba rwafungura imiryango y'imigisha, imiryango y'iterambere ryawe riri imbere, kandi kindi rikaba nanone ushimira Imana nanone kuba yabasha kuba igihagaze muri ya masezerano yayo kugera iyo gusezeranije ikihagazeho, kandi yiteguye kugira ngo ibashe kuba yahindura ubuzima bwawe. Yaba ari muri bya bihe bikomeye tubasha gucamo mu buzima bwacu, nicyo gihe uba ugomba kugira ngo mbere na mbere ubashe ubitekerezo kandi nabyo ubigendere muri uru rugendo, bibashe gutuma tubasha kuba twabona impinduka mu buzima bwacu, yaba ari muri twebwe indani cyangwa se kuri ba bantu batwegereye iruhande rwacu. Imana ibasha kuba yakora ibintu bikomeye by'imbaraga bice muri kwa kwizera kwacu no kuba tuyiha buri munsi, tukiha Imana mu buryo bwiza. Rero uyu munsi niba ubyizeye ukabize ko Imana ishobora kuba yahindura ubuzima bwawe uyu munsi, reka noneho dukoreshe isengesho hamwe no kwizera gukomeye, dusenge ndetse dusaba Imana y'ubuntu, Imana igira ubuntu, Imana y'inyembabazi, imbabazi zitagira urugero, maze twinjire muri isengesho. Ndabiza ari gihe bishoboka kuvuga ngo ntange nkubwira ibintu byinshi mba ndi gusobanukirwa, wenda birashoboka ko wowe waba ubizi ariko ntukajye wirebaho cyane. Impamvu mbabwira rimwe na rimwe nkabasobanurira, hari abantu baba dukurikiye bwa mbere, hari abantu baba twumvishe bwa mbere bashaka kugira ngo bashe gusobanukirwa, ese ndasenga impamvu kuye mpamvu, ndasenga isengesho kuye mpamvu, ese ndasobanukirwa kuye mpamvu. Wowe birashoboka ko waba unkurikira buri munsi waramaze gusobanukirwa bimwe muri ibyo, ariko babyiza no kugira ngo nsobanure n'undi muntu waba unyumvishe bwa mbere kugira ngo byibuze abashe gusobanukirwa impamvu agomba gusenga saa cyenda. Birashoboka kuba wumva natinze, ariko reka dutangire, niko biba bigomba gukorwa. Data twese uri mu ijuru, ushobora byose, Mana ishobora byose,
ni wowe alfa na omega, ukabitangira ukaba ndetse n'iherezo. Nje imbere yawe ubwo uyu munsi wenda gucya, magaze imbere yawe ndetse imbere yawe n'umutima wuzuyemo amashimwe, kandi ndagusaba kugira ngo ukomeze kubana nanjye buri gace kose k'ubuzima bwanjye. Nyagasani, wafungura imiryango nta muntu n'umwe wabasha kuyifunga, wafunga imiryango nta wundi muntu wabasha kuyifungura. Ni wowe Mana y'ibitangaza ubasha kuba wabuha igeno ryacu, ndetse akaba ari wowe mwubatsi w'ubuzima bwacu. Ni wowe manza amaso nyagasani, kugira ngo ubufasha bwose nyine bufi wawe. Ndagushimiye nyagasani kubw'imigisha yawe idashira, kubw'urukundo rwawe n'imbabazi byawe bidashira bitagira urugero. Nyuzwe na buri mwuka wose umumeka wuzura ibihaha byanjye byose, buri gutera ku mutima wanjye kose ndabigushimira kubw'Imana y'ubuzima wongeye kumereza. Nta wundi umeze nkawe nyagasani, nguhaye amashimwe n'icyubahiro, ndaguhimbaza n'umutima wanjye wose nyagasani. Nje imbere yawe maje kumenya ibibazo bitangira kuza mu buzima bwanjye, ndagira ngo mwami nkwerekaho natanye mu nzira yawe. Ndasaba imbabazi kubona gucumuyeho, yaba ibyaha n'abanzi, yaba ibyo ntazi. Ndasaba imbabazi kugira ngo bimbabarire nk'uko nanjye mbabariye abo bose bamimukiye. N'umutima wuzuye imbabazi ndekuye imbabazi zose ndababariye, gusharira kose kwari mu mutima wanjye, buri nzika yose yari ndimo yose ndayirekuye, buri rwibutso rwose rwari rundimo rwose ndarurekuye mu izina rya Yesu Kristo. Nsenyaguye buri makosa yose ya hayise n'imyuka mibi yose yari yizingiye ku myanzuro mibi nakoze. Mwami Yesu Kristo, mbohowe mu mujinya narimbaranye igihe kinini uburakari, nsabye imbaraga zawe kugira ngo arizo zinkomeze nyagasani. Nanze ibigeragezo ndabyirukanye mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ndusheho kuba nakomera muri wowe. Ibibi byose bimiga ndetse byose ndabyirukanye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, muri zambabazi zawe zidashira niho nshaka gutura mu izina ryawe Yesu. Eze umutima wanjye wongere ugire mushya umwuka wanjye, mbashe kugendera mu rumuri rwawe, ndetse mbashe no kuba njyanye no mu bushake bwawe bwiza, mbeho mu bushake bwawe bwiza nyagasani. Mana ishobora byose, ni wowe uzi itangiriro ukazi iherezo mu itangiriro. Imubwenge nyobora nyagasani, ubwo ndi kugenda ngiye gutangira uyu munsi, ndagira ngo unyobore muri uyu munsi, uyobore ibitekerezo byanjye, imyanzuro mpata, kandi yose ijyane no gushaka kwawe Mana, mu busobanuro no gusobanukirwa intego yawe mu buzima bwanjye. Ubwo nsaba kurindwa nawe no kuyoborwa nawe, nyobora Mami Mwami Yesu muri uyu munsi wose, yaba ari byo biri bunkundire, ibyo ndi bucemo byose bikundirwe nawe, kandi ibyo mbona byose ari ibiguhesha icyubahiro, kandi byose bize kugaragaza urukundo rwawe n'ubuntu bwawe mu buzima bwanjye, ibyo ndi bukore byose. Kize kwizera kwanjye mu mugambi wawe, ubwo ngenda nizeye iyi nzira yawe ndi kugenderamo, ko ari wowe unyoboye kandi ari wowe umbashisha byose. Mfasha gukoresha impano zose wampaye n'ibyo wampaye byose, kugira ngo mbashe kuguhesha icyubahiro mu byo nkora byose, kandi bigaragaza urukundo rwawe. Ndasenze umwuka wawe wera ubashe kunyobora, kandi ngendere mu kuri, ndetse ubashe no kuba umukuri, ndetse no gushishoza mu byo nkora byose, kandi umwuka wawe wera ubashe kuba ubwenge buvi wawe mu ijuru no gusobanukirwa. Data wa twese,
mbashe kumenya ijwi ryawe muri urusaku rwinshi rw'isi, mbashe kumenya no gusobanukirwa ukuri kwawe muri bibazo byose nibyo muye nabyo byose muri isi, mbashe kumva ijwi ryawe muri myanzuro yose mbashe gukora nyoborwe nawe, yaba iminini yaba imito, reka umwuka wawe uba ari wo mujyanama wanjye, ari we uba isoko y'ibyo mbasha kuba nakora n'ibyo ngomba kuba nabasha kuba nerekezaho. Magusobanukirwa, magushishoza kuvi wawe kugira ngo mbashe kubona ibirenze bigaragara gusa, mbashe kwirinda imitego y'umwana satani aba yanteze. Jehova Rafa, Mana nyiza, njimbere yawe nshaka ko ukiza umubiri wanjye uyu w'inyuma, amaranga mutima ndetse no mu buryo bw'umwuka. Ndaguhamagara kugira ngo gukira kwawe n'amavuta yawe akiza aze ku mubiri wanjye, mu bwonko bwanjye, mu mwuka wanjye, kuri roho yanjye. Magaze mu kuri kwawe, umubiri wanjye n'urusengero rw'umwuka wera. Ndemeza yuko Mwami Yesu Kristo nejejwe n'amaraso yawe mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ndirukana buri burwayi bwose, ndirukana buri ndwara, ndirukana buri myuka mibi yose itera uburwayi, ndirukana kudakora neza kose kugaragara mu mubiri wanjye, buri nguma zose umwanzi satani ashaka gutera mu buzima bwanjye. Kubera inkoni za Yesu Kristo nabashije gukira, kubera imibyimbe ya Yesu Kristo nabashije gukira. Ndavuga ubuzima, ndavuga gukira kube buri gace kose k'umubiri wanjye. Reka imbaraga zawe zikira zisenderere muri njyewe. Reka gukira kwawe, gukira kuvi wawe kubashe gukiza buri rugingo, buri gace kose k'umubiri wanjye kabashe kuba kabasha gukira, buri sisteme yose mubiri, organi yari yose mubiri wanjye ibashe gukira, buri gufa, buri mitsi, buri mikaya hose agira imbaraga zawe zikiza. Data w'imbabazi nyinshi, irukana imyuka mibi yose ishaka gusenya ubuzima bwanjye, zana gukira no kongera kungaruramo imbaraga n'imbabazi zawe. Hindura intege nkeya zanjye uzihinduremo imbaraga, inkovu zanjye uzihinduremo ubuhamya buzabasha guhamya bukagaragaza urukundo rwawe, mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ndavuga imbaraga zuzuye, ndemeza gukira kose ku mubiri wanjye, kuri Imana ibasha gukora ibintu byose ikabihindura bishya. Mana ishobora byose, ndasaba gutwikirwa n'ubushake bwawe, gutwikira ibitekerezo byanjye, amaranga mutima yanjye n'umubiri wawe, mwikirwe n'amaraso y'Umwami Yesu Kristo. Ndirukana buri myuka mibi y'ubwoba, guhangayika, y'agahinda gakabije mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ndemeza kugira ngo ntunge ibitekerezo bihwanye n'uko Umwami Yesu Kristo ashaka, ibitekerezo byanjye birindwe n'amahoro yawe abasha gusenderera, akabasha gutuma numva izina ryawe no gusobanukirwa ubushake bwawe mu buzima bwanjye. Ndafunga buri myuka mibi na buri bitekerezo byose bibi, ndabifunga mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, mbisimbuze ineza y'Umwami Yesu Kristo ari ibasha gusenderera, yuzuye kwizera ndetse n'urukundo. Data wa twese, mu buntu bwawe n'imbabazi zawe, humugisha umuryango wanjye n'imibanire yanjye n'abandi bantu. Reka amahoro aganze, reka urukundo rwawe no kubaha ari byo bibasha kugaragara mu buzima bwanjye, ari byo biza mu buzima bwanjye. Kiza ibikomere byahahise, zana ubwiyunge muri twe, duhambirisha ubuntu bwawe, ubwiyunge bwawe, ineza yawe itabasha kwangirika. Reka imuhira huzure ubuhamya bw'amahoro n'urukundo n'ubuntu bwawe. Reka urugo mu rugo huzura amahoro yawe, huzura urukundo rwawe.
ndatokesha imyuka mibi n'imbaraga z'umwijima zose mu izina ry'umwami Yesu Kristo ndazirukana. Imibandire yanjye n'abandi bantu rekize kwera amahoro atangwa nawe yera ubuntu bwawe. Nyagasani, ndasaba imigisha yawe buri muri gace kose k'ubuzima bwanjye. Imigisha yawe isenderere kandi icimira ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Magaze niteguye kwakira no gusangira imigisha yawe amaye n'abandi. Reka ineza yawe inzenguruke indinde nk'ingabo. Reka imbuto z'umwuka wera zigaragare buri gace kose k'umubiri wanjye n'ubuzima bwanjye. Ndahamya k'ubuzima bwanjye ni nk'ubutaka bwera. Ndirukana imyuka mibi yo kutera, yo gusubira inyuma, y'agahinda, yo kudindira, yo kutabyara mu izina rya Yesu Kristo. Buri hamwe hose imyukiri mu bavandimwe, mu nshuti, ndayirukana. Reka ibikorwa by'ibiganza byanjye, ari inzozi zanjye, ari byo ndi gupanga byose bibashe kuba biri mu bushake bwawe, bigendana n'ubushake bwawe. Magaza mu kwizera kwawe, nzi neza yuko imigisha yawe ari myiza kandi ari imbuto nziza zatewe mu buzima bwanjye, kandi zigomba gukura zikabasha kwera zikera imbuto nziza. Mu mugisha nyagasani, kugira ngo nanjye mbashe kugaragaza umugisha wa ngusangire n'abandi, kandi n'abandi babashe kuba babona umugisha ubuturutse kuri wowe binciyemo. Iyi si yose gukeneye nyagasani, bingabo yanjye, bumunara wanjye ubasha kundinda ibitero by'umwanzi Satani. Ubwo ndatera intambwe muri uyu munsi, nsohoka mvi muhira, undinde, urinda abo nkunda, urindi muryango wanjye buri mitego yose y'umwanzi Satani. Nkuraho imyambi y'umwanzi Satani aneraho ku munsi wose, ibitero umwanzi ari buntera uyu munsi wose, ari n'ibyo yateye n'ijuru byose nk'uko wabindinze. Ndacyaha, ndirukana imyuka mibi iri muri buri gace kose, imyuka iyo ari yo yose ndayirukana mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Mbashe kuba narindwa nawe Mana, urinde roho yanjye, ube umurengezi w'ubuzima bwanjye, kugira ngo nze gutura mu hantu hawe hibanga. Reka nture munsi y'amababa yawe. Ni wowe gihome gikingira ubugingo bwanjye, ni wowe buhungiro bwanjye, ni wowe munara wanjye. Nyagasani, ntacyo naba ndi kumwe nawe kuko nkunzwe nawe. Nyagasani, ima abamarayika bawe bandeberere, bandinde mu nzira zanjye zose. Ndemeza ko intambwe zose ndi butere zose ziri burindwe n'ijambo ryawe washyize ku buzima bwanjye. Umwuka wawe wera urusheho kumbaho, kandi nkomeze kurindwa nawe nk'uko mbyizeye. Ndemeza kandi ndahamya neza ko umwanzi migambi ye yose iciwe intege, nta n'imbaraga igifite, iciwe bugufi mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Bice mu mwuka wera ndetse n'ubutware bwawe butagira urugero. Ndemeza neza ko nta ntwaro yaremeye kundwanya izagira ikintwara. N'ururimi rwose rumpagurukiye rwose uzarucinja ibinyoma. Nyagasani, ndagendera mu burinzi bwawe, ndingwe n'imbaraga zawe, nabasha gukorwaho n'imyuka mibi n'imbaraga z'umwijima. Mana ishobora byose, mu gihe ibibazo bije, mu gihe kababaro kaje kameze nk'imyuzure, mbere ingabo inkingira, mbere igihome. Mu gihe umwanzi abashije kunyataka, mwami Yesu Kristo, mwikiriza amababa yawe kugira ngo magarari mu ntsinzi yawe.
ndemeza ko nta kizambabaza ndi kumwe nawe, nta kizantwara ndi kumwe nawe, kuko ni wowe nkomeza, ni wowe imbaraga. Mugiye mu buzima bwanjye bwuzuyemo ibiraba n'ibibazo byinshi, nzashima izina ryawe. Ndabizi ni wowe mucunguzi w'ubuzima bwanjye, ni wowe uyobora umuyaga ndetse n'imiraba. Ndemeza ko Mwami Yesu Kristo uwangiza umunyembaraga mu izina ryawe ryera, muri wowe ndakunzwe, umpa imbaraga, natura muri wowe. Nubwo dufite imibiri ipfa, ariko ukomeza kumpa imbaraga zo kunesha ibibazo by'iyi si. Magaze mu gushobora kwawe, magaze mu neza yawe, mu rukundo rwawe rubasha kundinda umubi. Ndabizi ko nizeye wowe, kandi ntabwo nizeye ko hari ikizabasha kuntsinda ndi kumwe nawe. Ndasenga kugira ngo imyuka mibi yose yarindiwe mu buzima bwanjye igende, ndayirukana mu izina rya Yesu Kristo. Imyuka mibi yashaka kwangiza ubuzima bwanjye, umuryango wanjye, ndayirukana mu izina rya Yesu Kristo. Iminyururu yari ishaka kunzirika, ibyari binziritse, ndabihambura mu izina rya Yesu Kristo. Nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo icyo tuzahambira mu isi kizahambirwa mu ijuru, icyo tuzabohora mu isi kizahamburwa mu ijuru, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndahambura iminyuru yose umwanzi Satani yarahambiye mu buzima bwanjye, umwanzi ibyo yashyize mu buzima bwanjye bwose ndabyirukana. Ndi mu bwisanzure, ndabatuwe mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Nanze kuremererwa ndetse n'ububata bw'umwanzi Satani, ndabyirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamya neza yuko mbashe kubohorwa mu binyoma by'umwanzi Satani, by'umubeshyi. Mbohowe mu mitego y'umwanzi Satani, y'umubi, y'umugome. Mbohowe kugira ngo mbeho ubuzima busendereye amahoro yawe utanga Yesu Kristo, kuko arayansezeranije kandi ndayakiriye. Reka imbaraga z'umwuka wera zuzure umubiri wanjye, ziyobore ubuzima bwanjye, kandi zongere ubwisanzure no kuzura kw'intego yawe mu buzima bwanjye, nyagasani. Mvana mu bubata ndetse n'ibyandindizaga biterwa n'umwanzi Satani, aho umwuka mibi n'imyuka mibi yose yagerageje gushinga ibirenge mu buzima bwanjye ikahaguma, yirukane mu izina rya Yesu Kristo. Reka urumuri rwawe rucane mu buzima bwanjye, rucane muri famiye yanjye, rucane buri hamwe hose. Reka ineza yawe igaragare mu izina ryawe Yesu Kristo. Ndemeza ko mbatuwe muri gukandamizwa kose kw'imyuka mibi, ndabatuwe, ndabohowe, mbohowe imyuka mibi, mbohowe no gukandamizwa n'umwanzi, mpawe umunezero mu bwami bwawe Yesu Kristo. Mu gutuza kwawe n'ineza yawe niwo mbashe kubaturirwa, kandi mbashe kwahererwa imbaraga zawe. Ubuzima bwanjye bubonye igisobanuro, intsinzi no kunezerwa muri Yesu Kristo. Muri bikorwa byanjye byose, buri magambo yose, buri ntekerezo zanjye zose, reka byose bijyane no gushaka kwawe, kandi bigaragaza urukundo n'ubuntu bwawe Mana. Ndemeza ko buri intege nkeya zose zari mu buzima bwanjye, zose ziri buze kuzura imbaraga, kandi hose ahari intege nkeya mu buzima bwanjye hose hari buhinduke, kandi hakuzura imbaraga zawe. Muri urugendo rwo kwizera, reka habe gukura, kandi ndusheho no kwiga ndetse no kukwegera Mana. Umubiri wanjye wongere wuzuzemo imbaraga nyagasani, kugira ngo nongere kugira icyaka n'inzara yo gukiranuka kwawe. Reka ubuzima bwanjye bwuzure mu buhamya n'imbaraga z'umwuka wawe kuri gukora mu buzima bwanjye, Data wa twese. Mfasha gutsinda no kunesha ndetse no guhirwa buri gace kanjye kose k'umubiri, ndetse n'ibyo ndi gukora byose mu buzima bwanjye.
reka umwuka wawe wera uze mu buzima bwanjye, kandi imigisha yawe ibashe gusenderera mu buzima bwanjye, ibyo napangaga kandi n'ubwenge buturuka iwawe burusheho kuza kuri njye, imbaraga zo kunesha ibigeragezo ndetse no gukemura buri bibazo byose muwe nabyo, imu bwenge n'imbaraga zo kubasha gushaka igisubizo, kandi ume kwizera kubasha gutuma mbasha kunesha ibi byose. Fungura imiryango ya buri migisha yawe yose rikumiriza, kandi jyane n'ineza n'umugambi wawe ufite ku buzima bwanjye. Humugisha ibikorwa by'ibiganza byanjye mu buzima bwanjye, kugira ngo ineza n'icyubahiro byawe byerekanwe. Nyobora mu ntambwe zanjye, yaba gukura, kurinda, ngera ku iterambere rijyanye n'uko ushaka mu buzima bwanjye. Reka ineza yawe uze ku buzima bwanjye mu byo nkora. Ndemeza ko ibintu byose biri gukora kugira ngo ngubwe neza, ntabwo ibintu byose biri kundwanya mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Byose biri gukunda kubera ko wabitegetse, kugira ngo ubuzima bwanjye bube inkuru igaragaza ubuntu bwawe, kandi ifata ibibazo ikabihinduramo gutera imbere n'intsinzi. Mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, ndirukana buri myuka yose yo ku itera ubukene, itera ububata bwo gukena, ndirukana imyuka mibi yose itera ubukene, ahubwo ndemerera imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, ndemerera umwuka wo gutera imbere, wo kuzamuka, wo kubona ubutunzi ndetse no gutsindira muri Yesu Kristo, kandi ibyo byose yaba ari ukuzamuka mu bushobozi, mu buzima, gukira, byose bigaragare mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ndemeza ko uyu munsi ntabwo nyirugurizwa, ahubwo ubu ndugurizwa. Buri munsi ubu ngomba kuba hejuru, ntabwo ndi bugume hasi mu izina rya Yesu Kristo. Ngomba kuba umwizera ubasha kutuma ndetse mbasha kugaragaza icyizere mu bandi bantu mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ngomba kugaragaza urukundo rwawe, kandi ubwenge bwawe umaye ngomba kubukoresha nkora ibijyanye no gushaka kwawe. Imyuka mibi yose bicanege yo gusubira inyuma, imyuka mibi y'ubukene yose iciwe intege mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, ndayirukanye. Nyobora intambwe zanjye zigana ku iterambere, mu bumenyi, mu bushobozi, mu gukunda. Reka ukuboko kwawe kugaragare mu buzima bwanjye. Reka mirwe n'ineza yawe, imigisha yose nashakaga nyibone muri wowe. Nziritse imyuka mibi yose, ndetse nziritse imyuka mibi yose yafungaga imigisha yazaga mu buzima bwanjye. Imyuka mibi yose ndayirukanye. Abazimu n'abadayimoni bateraga agahinda, kubabara, gutsindwa mu buzima, mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu Kristo, ubashe gukuraho iminyururu yo kudatera imbere, yo kutagira ikintu umuntu akora, imyuka mibi itera ubunebwe. Reka ineza yawe ibashe kwaguka kandi urusheho kuza mu buzima bwanjye muri ibi bihe. Mwami mfasha kugira ngo mbashe kubona umugambi wawe n'intego yawe yuzuye mu buzima bwanjye. Hindura muri bya bintu narindi gucamo bidasobanutse, ubihinduremo bwa butaka bwera bwo gukura, bwo gutera imbere. Ubutayu narindimo ubuhinduremo iriba ry'amazi mu izina rya Yesu Kristo. Ndanduye imizi yose y'umwanzi Satani, n'imizi yose yo kudindiza umuntu yari mu buzima bwanjye, yari ndindiza, ndetse yose ndayiranduye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga nshyashya zo kugira intego nshyashya, ndetse zo kugira ubwitange budacika intege buvi wawe mu ijuru. Yobora intambwe zanjye
nizongere kumera nka mbere, nizongere kumera nka hahise, ahubwo zibe intambwe cya muri urugendo rushya, kubera ko uri kuntegura kandi umwuka wawe wera unyuzure mu buzima bwanjye, kandi ikindi urusheho kunkomeza, kandi uhindure ibyari ibibazo byari biri imbere yanjye bihindukemo amashimwe n'icyubahiro. Nkomeza kandi uyobora urugendo rwanjye kugira ngo nanjye nzabashe kuguruka mu kirere nkazakagoma nk'uko ijambo ryawe ribivuga, kandi tuguruka tutananiwe, tugenda tutananiwe, tudacika intege. Ndashimira rero Mwami Yesu Kristo kubw'ineza wongere mu buzima bwanjye, kubyo maze kugeraho, kubyo amashe gukora mu buzima bwanjye, kubwo nyihumeka umwuka muzima, nk'abanyihumeka umwuka w'abazima. Kandi kindi ndemeza ko ubwiza bwawe n'imbabazi zawe bigomba kunkurikira iminsi yanjye yose. Ubwiza bwawe n'imbabazi zanjye bukurikira ubuzima bwanjye, neza ya ineza yawe ubuzima bwanjye bwose. Reka ubwami bwawe buze mu buzima bwanjye nk'uko buri mu ijuru, kuko ubwami bwawe bwuzuye imbaraga, amashimwe iteka ryose, nubwo guhimbazwa. Ndagushimye Nyagasani kubwo kunyumva usubiza amasengesho yanjye, mu izina rya Yesu Kristo tubisengeye, amina. Ndagira ngo rero ubwo dusoje iri sengesho, nawe ugende uvuge ijambo, ugende utavuze amina. Ndagira ngo uje muri commentaire ushyiremo ijambo amina. Kandi kindi ubwo dushime Imana kandi tuvuga iri sengesho, iri ni isengesho ribasha kuzana imigisha mu buzima bwawe, kandi umunsi ukuri vuga mu izina ry'Umwami Yesu Kristo ribasha gukunda, kuko byose tubiharwa tubihabwa mu izina rya Yesu Kristo no kumwizera. Umbiri isengesho kandi uzajya urisenga buri munsi kuri YouTube channel yacu, byibuze ubikore nko mu minsi irindwi, maze uzareba ukunda ubuzima bwawe buhinduka, ibitangaza bize mu buzima bwawe. Ushobora kuba wibajije impamvu nkubwiye ngo wenda iminsi irindwi cyangwa se iminsi irindwi cyangwa se inshuro zirindwi, birashoboka ko waba utabizi, ariko umubare karindwi ufite igisobanuro gihambaye mu bwami bw'ijuru, mu bwami bw'Imana. Umubare karindwi ni umubare wera cyangwa se n'umubare wejejwe, cyane cyane usobanuye kuzura kwa nyako. Umubare karindwi usobanuye kuzuzwa kwa nyako, usobanuye kwera cyangwa se kuzura mu buryo bw'ijuru nyine, bisobanuye kuzura. Rero iyo uvuze iri sengesho mu minsi irindwi, bibasha kuba byahindura ubuzima bwawe muri ya minsi yawe irindwi, uko uzabivuga. Uyu mubare karindwi nakubwiye igisobanuro cyawo, rero ubwo gifite igisobanuro kidasanzwe, nawe ufata igihe ushyira umutima wawe hamwe, utangire usenga iri sengesho, kandi witegure kuba washangiza ubuhamya bwawe muri komantari. Kandi kindi nk'uko tubizi neza, usangize n'abandi bantu iri sengesho, ryoreze byibuze nk'abantu batatu nabo bazajya barisenga, yaba inshuti, yaba muri famiye yawe, babashe kumenya uburyo ki nabo bakwiye kuba bamenya uburinzi bw'Imana, bukabasha kuba kuri bo, bakabasha kwakira imigisha y'Imana biciye muri iri sengesho wajya usenga saa cyenda. Kandi kugira ngo Imana ibashe kuba yarushaho kuguha imigisha, ikaguha imbaraga, ikabasha kugukiza mu izina risumba yose, izina ryera rya Yesu Kristo, reka ubuntu n'imbabazi z'Imana zibashe kuba kuri twebwe twese, namwe muri kunkurikira. Imana ibahe umugisha.